Inyana y'inkubise. Inyana y'imbwa niyo sha. Wowe urifata ukamarana amezi 3 amafaranga yanjye 5000 utaranyishura. Ndi kurya iki? Ariko so amafaranga ntabwo nagushiye kuri telefone? Kuri telefone byari Ejo kuwa mbere. Ajya nayishyize mu rugora. Wayisize wanyusha ntabwo. Reka turebe sha. Kanze turebe sha. Rebaranze. Kuke baguza sha, kuri kureba ayo maso nk'ay'urujanga ruvuye mu mavuta. Ariko kwigwa. Hari hangahe? Zeru. Okay. Icyo tukivuye. Ngaho meza amafaranga yanjye. Uzi ko nayakohereje kuwa mbere. Kuwa mbere. Buri gihe urambwiraga ngo kuwa mbere. Uyu munsi umbwiye ngo uki? Ugomba kunyishyura. Ntaribika bese ndayaguhereza sa. Va mu magambo sha, ibyo byawe naramaze kubirambirwa. Ubundi ndabirambiwe, ibindi bintu ndabirambiwe. Peti yawe, umva nkubwire. Mbese amafaranga yanjye. Urukomeza kumva dutya biragabanya. Tuza sha, abanyakigali n'abandi. Urukomeza kumva tujya ku 5000. Urukomeza kumva tujya. Nta nayo urabona, reka twumvikane niba ubyanze. Kumva kuri ku 5000 utya. Uranyishyura. Mugenze make sha, mugenze make. Gupfikisha wabimenya. Uyu muhungu mwa yaranyambuye, arifata akamanura amafaranga 5000 ababimanya amezi 3. Naramuhize, naramuhize. Igozi warakwambuye? Yaranyambuye pe. Ariko mana yanjye, uza kumira nakitikira uyu muhungu kumureba gutya. Nyuma y'uko iwabo bamaze kumwita yigoza amwitiranyije n'agace, yiyemeje kumaraho abantu amafaranga kuko agace kamaze imishwi ku ngoko. Ko mwa ntabwo muzujya amafaranga yabuze, ubwo se umuzi ko nayakura he mwa? Peti yawe, 5000 kwibona. Ugomba no kujya gukora ikiyede ariko ukanyishura. Nawe ndumbwire ko akwambuye bose. Wagiye wishyura, wagiye wishyura, Nyakure he? wagiye wishyura kubutabaza, wagiye wishyura wareba. Agasa nka kuko. Waba witonze, reka nkubwire. Nose urwakana, nose ni ugusura imideni, turabwiza ni ugusura imideni. Gusa ndi mideni niwe ndimo menshi. Unyumvire nenewe, tuyu mwambuye angahe? Umva nkubwire. Ibyo twabireka mwana, wareka kunzira mu madeni, wareka kunzira mu madeni. Ruga. Nzi ko bitakureba. Ruga, ibyo kubara agaca ibyo ntabwo mbyitaho. Mbese Nashake yibe iki byose njye ntabwo ndimo. Mbese ubundi Ahubwo kuje icyo uko ngenda twiterera ushaka kuyanyishyurira. Ushobora kuba ndashaka kuyakwishyurira ariko wayishyura. Ntayo mfite. Urayabona. Kangwereke rero uyu muhungu uri kureba hano gace gace cyayigoye kureba aya mafaranga navana atayaguhaye shana kuko Imana pe nuzi ukuntu y'agace gatwaye umushinga uburyo bigenderagamo. Ndabizi. Ubwo rero urahita umuheba ahubwo mfite mwana. Ntabikane igende natavana ntakwishyuye. Ahubwo kujya. Amanzu kamereza 1000 cyanjye ahubwo tugaheraho ndi kukwishyura. Ese nawe wakurimo 1000 akaba Areba amafaranga akaba yari ari kumwishyure kumwishyura. Nawe anyishyure. Aha niko cyesitaye. Ariko- Nabanza nyishyure duhereho ngo ujye kwishyura. 1000 cyawe narakiguhaye. Bakimaye ryari? Nakiguha. Muve mu magambo sha. Kuri kugenda unsize mu bibazo. Muve mu Nanjye magambo. ndi mideni nyishyure nyishyure. Ugomba kumwishyura 1000 cye nanjye akanyishyura 5000. Cyuko ucumva nyishyure muve mu magambo. Ariko waretse amafaranga yawe tukayaguhereza saa 10. Kome. Garuke hano sha. Saa 10 zageze. Saa 10 zageze mu amafaranga yanjye. N'ebyiri.